ibindi ibiki mbese yabuze niyo ndababaye cyane mwaba wa musore we wa munyamakuru we ndababaye umva ko mbabaye mwana yambaye ubusa kandi yakagombye kumwambika akagombye kwa yamushize nano abantu bakamwitwarira hari abantu benshi bari abantu benshi bakeneye abantu ndashaka yuko uyu mugore abamufashe yamunize arangije akamuhararira ari abajya gusengera mu duce tugiye dutandukanye baba barabuze urubyaro basaba ko Imana yabagirira ikigongwe ikaba yabaha umwana gusa ibingibi bitandukanye n'ibyagaragaye mu murenge wa Kinyinya mu mudugudu wa Rukingo aho abaturiye muri iki gishanga cyo kuri fawe ngo batunguwe no kubona mu gitondo babyuka bagasanga umurambo w'umwana w'uruhinja byakeswe ko yaratawemo ninjoro na mama we muri iki gishanga bavuga ko ngo ibingibi byaje kubatungura cyane ndetse bigakomeza no kugenda ngo bibatera gahinda abo twaganiriye ibingibi nibyo badutangarije agara cyo yashyize umwana ntabwo yafashe umwana ahita amushyira yamunize arangije aramuhararira kandi ikintu cyaka turababaye ababyeyi reba umwana n'inyicaro yambaye ubusa umwana yambaye ubusa ntiyambaye ibindi ibiki mbese yabuze niyo ndababaye cyane mwaba wa musore we wa munyamakuru we ndababaye wumva ko mbabaye abihanirwa n'amateka mbwira n'ababyeyi ko byagenze uyu mugabo yakwanga n'uburyo n'iyo muryango wakaga niyo abantu bose bakuvaho ntabwo wafata umwana ngo uze umukire hano ntabwo byari byanyine namworohera igisa kiraryana umwana kumutwita birababaza kandi ntabwo noneho turi kuvuga ngo imana imubabare oya imuhane kuko n'uyu nguyu yari indi yari umwana kandi kuzavamo umwana w'igihugu ejo kuzavamo umwana ejo yavamo perezida ejo yavamo umunyamasengesho ukomeye ejo yavamo abantu batandukanye bagirira neza igihugu rero uyu mubyeyi bamuhane bigaragaza ko uyu mugore amenyeye gukuramo amata ahubwo agahuruke kahiye ibi bintu ngiye ndabona birenze ibyo birarenze kurira byananiye ndumva bibabaje yafashe umwana indi iraryana amezi icyenda yonyine gutinyuka ugahura n'umusore ubuzi ko ari ibintu biryoshye ariko nyuma ubona ingaruka nyuma noneho mu gihe yakabyaye umwana mu gihe amubonye ngo amufata mwami kutwenda murera muyibere nk'uko yamushatse amushaka yamwishe ubugozaza aramubyara arebe kwikanira gupiga birababaza ibintu birababasha cyane biteye ubwoba niyo mpamvu urubyiruko rw'ubu tudashaka gushaka ikigaragara cyo urabona ko atari inda yakuyemo urabona ko uyu mwana yavuye kwa muganga akaza akamuta mu mazi abaturage kandi bakomeza basaba ko uyu mugizi wa nabi wataye uru ruhinja kugeza ubwo rushize mu mwuka ngo yashakishwa akaba yahanwa bikomeye igihe cyageze ngo ajye ku gasozi rero umuyobozi ni mudufashe nawe ajye ku gasozi bimenyekane noneho kandi ikindi cya kabiri aba babyeyi bari hano abana babibonye abasore babibonye buri wese yababaye njyewe ikintu nsaba kereka bamugejeje hano bagahanirwa aho yabikoreye ikindi kandi abana mujyanye ari muzima bakamufunga burundu icyo twabasaba ni ukuri mudufashe mu mukurikirane aboneke Mazimpaka Patrick ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kagugu aganira na BTN TV ku murongo wa telefone yadutangarije ko uru ruhinja ngo rwatwawe n'inzego z'umutekano bakarujyana ahabugenewe ngo kandi bari gukomeza gushakisha uyu mudamu waba wataye uyu mwana muri iki gishanga abaturage bari bashungereye ari benshi uyu murambo w'uyu nyakwigendera uri muri aya mazi ariko uri gutumwaho n'isazi aho BTN TV yavuye inzego z'umutekano zigeze muri aka gace zitangiye gukora iperereza ngo zimenye uwaba wije nyuma y'ubu bugizi bwa nabi abaturage baturiye iki gishanga aho basaba inzego z'umutekano kuba bwakora iyo bwabaga rwose kugira ngo uyu mugizi wa nabi abe yabasha gufatwa Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mukamuzana hano aho yiciye uno mwana bakareba bino bintu yakoreye uno mwana yamubyaye amushaka
byatubabaje ngatwe nk'ababyeyi natwe twarabyaye ahubwo biratubabaje ni ukugerageza mukamukurikirana mukamuzana hano akareba ibintu yakoze nihashaka be n'ababyeyi be n'abavandimwe be bamuzane hano aho yakoreye bino bintu hanyuma mutaramo nkawe ndabona uri umusore cyangwa se n'umugabo wowe ibi nk'ibi bintu byakira gute ibintu birababasha cyane biteye ubwoba niyo mpamvu urubyiruko rw'ubu tudashaka gushaka ubu wabona ibi bintu ugashaka ibi bintu koko wabonye nawe wabireba koko ukifuza gushaka uyu mukobwa ni inyamaswa uyu mukobwa ni inyamaswa icyo twabasaba ni ukuri mudufashe mu mukurikirane aboneke aboneke nicyo twabasaba nicyo twifuza murakoze cyane murakoze kandi kwa muhageze imana ibaho umugisha ndabona na polisi Minisiteri y'uburezi yatangaje amanota y'abakoze ibizamini bya leta by'umwaka wa 2021 na 2022 aho kuba mu cyiciro cy'amashuri abanza imitsindire yazamutse nga mu cyiciro rusange isubira inyuma ugereranyije n'uko byari bimeze umwaka ushize Minisitiri w'uburezi Dr. Uwamariya Valentina asobanura ibijyanye n'iyi mitsindire y'abanyeshuri bakoze ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza ndetse n'icyiciro rusange akanagaruka ku mpinduka zagiye zigaragara hari byahindutse mu bijyanye no kubaza ndetse no gushyira no gutangaza amanota y'abanyeshuri byo bikaba bishingiye ku buryo bwakoreshejwe bw'ikoranabuhanga mu guhereye mu kwiyandikisha kw'abanyeshuri ndetse no kuza kugera ku byavuye mu bizamini ikindi ni uko mu gutegura ibi bizamini bitandukanye n'imyaka yashize byateguwe n'abarimu bigishije hanyuma ibizamini bateguye nibyo byavuyemo ibibazo abanyeshuri bakoze neza iyo bamaze gutsinda bashyirwa no mu mashuri abanyeshuri rero bashyizwe mu mashuri ku buryo bukurikira ubwo n'abarangije abarangije umwaka wa gatandatu birumvikana bahita bajya mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye abagiye mu bigo bibacumbikira ubu barangije umwaka wa gatandatu bajya mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye 26,922 abazajya biga bataha 199,364 mu gihe abagiye mu mwaka wa kane bari mu byiciro bikurikira abagiye mu mashuri y'ubumenyi rusange dukunze kwita general education ni 20,000 mu mashuri acumbikira abanyeshuri 35,381 mu mashuri biga bataha 15,337 bose hamwe bakaba 51,118 bihwanye na 47 igice cy'umutwijana abagiye mu mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro abasiga bacumbikiwe 44,436 abiga bataha 5,251 bose hamwe bakaba 49,687 bihwanye na 45.8% abagiye mu mashuri nderabarezi twita TTC 3,099 bose biga mu mashuri abacumbikira bigahwana na 2.9% abagiye kwiga associate nursing cyangwa abafasha abaforomo ni 210 bose nabo baza mu mashuri abacumbikira bikaba bihwanye na 0.2% hari abiga accounting twajya tubabona muri TVET ariko uyu munsi turabagaragaza ukwabo 2,852 mu mashuri abacumbikira bihwanye na 4.1% muri make ni uko amanota ahagaze ko abanyeshuri batsinze mu mashuri abanza abanyeshuri bose bakoze ibizamini 2,227 n'abanyeshuri 472 abakobwa bari 125,669 naho abahungu bari 202 n'abanyeshuri 303 abatsinze bakaba bari 206 n'abanyeshuri 286 bihwanye na 99.69% abataratsinze ni 21,186 bahwanye n'icyenda n'ibice 31%.
mu gihe mu cyiciro rusange abanyeshuri bose bakoze ibizamini ari 126,735 abatsinze bakaba ari 108,000 n'abanyeshuri 566,066 bihwanye na 85 n'ibice 66% abataratsinze ni 18,000 n'ibice 469 bihwanye na 14 n'ibice 34 iki cyiciro cyasubiye inyuma ugereranyije na 86 n'ibice 3% byari byatsinze umwaka ushize. Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.